Reka nongere mbasuhuze mbifurize kugubwa neza cyane aho muri hose mu nce zigiye zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze yacu, yaba hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'ahanze y'umugabane wa Afurika. Murabizi rero, this is Magic Zone TV ibazanira amakuru y'imyidagaduro mu Rwanda ku bahanzi bagiye batandukanye ndetse na lifestyle. Ubwo rero murabizi cyane aba bagabo dukunda kubavugaho kenshi, guys ni Bruce Melody ndetse ni na The Ben, dukunda kubavugaho kenshi murabizi cyane, kandi mukunda kudukurikirana. Turabashimira cyane ku bantu mwaka na subscribe. Uyu munsi twagarutse, bamaze iminsi bari gushwanashwana, ariko ni ibintu byatunguye abantu. Ni video imaze iminsi icicikana ku mbuga nkoranyambaga ku munsi w'ejo, ku itariki ya nyuma y'ukwezi. Ni video yacicikanye ku rubuga rwa Instagram. Uyu muhanzi The Ben ndetse na Bruce Melody bahuje urugwiro, ubona ko ari abahanzi bishimanye. Abantu bakibaza ese Bruce Melody amaze iminsi yendereza The Ben, amaze iminsi amwitwaraho gutya, byaba bitewe n'iki? Kugira ngo babe baramaze kwishimana bene aka kageni, ese haba hari igihe pura? Ibi ni byo bagiye bagarukaho cyane. Ubwo rero ndajya nkubwire ngo this is Magic Zone TV, ukanda like ndetse utanga na comment, ikindi kandi kanda subscribe kugira ngo utazucikwa n'ibiganiro byacu dushyiraho umunsi ku munsi, hanyuma tubaganire inkuru yose. Murabizi uko byatangiye, Bruce Melody yatangiye yendereza The Ben. Murabizi cyane, ni ibintu bisa nk'ibyagaragaye muri showbiz zo mu Rwanda, aho yifuzaga bato. Murabizi ni ihangana ry'abahanzi babiri kugenda n'umugabo akora, aba artiste babiri rwose ashaka bato na The Ben. The Ben amusubiza ko atayifuza by'icyo gihe, ndetse amusubiza ko umuziki nyarwanda kugira ngo utere imbere ntahanganwa rikenewemo, ahubwo icy'ingenzi ari uko bose bafatanya bakazamurana bagatera imbere. Hanyuma Bruce Melody ati wapi, njye ku rwego ndiho narekiye kugenda nshakisha, njye ndi mu nyakazi ubundi ndakora bazamuzane bubakubitiye agati kunda. Bruce Melody akomeza kwinsista cyane. The Ben aramubwira ngo rero niba ari ukwemeze muri indi stade amahoro yuzuye, hanyuma turebe si ninde uzuzuza stade amahoro, ninde uzuzuza iriya stade hagati yanjye na Bruce Melody. Ariko ku ruhande komantere zagiye zibeho zikibaza ngo ese gusanga abahanzi ba Bruce Melody ari abahanzi ba The Ben, abafana ba Bruce Melody ari abafana ba The Ben, ese bizagenda gute kuzasanga bose ari bamwe? Gikomeza kuba ikibazo gikomeye cyane mu bafana, bibaza se what will happen after, bizagenda gute nyuma? Ariko tuza gusanga ko nta mpamvu yuko bato yaba ikenewe. Ubwo rero ndagira ngo nkumenyeshe ko ukurikirana iki kiganiro nawe ufite uburenganzira bwo gutanga comment, se ubyumva gute? Rero nongera kubibutsa ko The Ben yongeye gufata video asa nk'usaba imbabazi Bruce Melody, yongeye avuga ku rugendo rwe uko yahuye na Bruce Melody, uko babaye inshuti ndetse n'ibindi. Hanyuma rero nkubwira ngo cyangwa atwibutse ko nta mpamvu afite n'imwe yo kuba yahangana na Bruce Melody, kuko uko bahuye icyabahuje byose ni ibintu bigaragaza ko nta kintu na kimwe cyatuma bagira ihangana hagati yabo. No competition bato kuba yakorwa ntabwo ziba zikeneye cyane, kubera ko ntabwo abahanzi bo mu Rwanda bariho ngo bemezanye cyangwa se ngo bahore mu makimbirane, ahubwo ko umuziki nyarwanda ukwiriye abantu baganira ndetse bagashaka ikintu cyabateza imbere, kugira ngo bose bagire ahantu hamwe bava ndetse bagire n'aho bajya. Aya ni amagambo ya Benjamin cyangwa se umuhanzi The Ben yagiye asubiza ku byo Bruce Melody yagendaga ari questinga cyangwa se asaba, kuko ni amainterview menshi Bruce Melody yatanze. Yishimira cyane akavuga ko ari munyakazi, akaba ashaka kumvikanisha ko n'abandi badakora, ni ibintu byinshi Bruce Melody yagiye yerekana acishe mu bimenyetso ma signals, ndetse bikababaza abafana bamwe na bamwe n'aba The Ben ndetse n'aba Bruce Melody. Bamwe bavuga ko atakitwaye gutyo ku bahanzi bagenzi be bafatanyije umwuga, kuko baba bafite gufatanya mu bintu byinshi cyane kandi bikomeye cyane. Ibyo rero The Ben akaba yarongeye kusubiza avuga ko nta mpamvu. Ubwo rero kuri uwo munsi wo ku wa kabiri ni video yacicikanye igaragaza Bruce Melody ndetse na The Ben bose bishimanye, bameze nk'abafite ingingo runaka bari kuganiraho. Abantu bakomeje kwibaza se ntibyagenze bite ko bahuje urugwiro uyu munsi, ikintu gihari ni ikihe? Gusa uko biri ni ibiganiro bari bagiyemo, ntabwo barimo gusa, hari n'abandi bahanzi ku iterambere ryabo ndetse no ku bindi bagendi bashinzwe hamwe ahantu hamwe cyangwa ahandi. Ubwo rero nk'uko mubizi mu kazi kose umuntu akora, uko byagenda kose bifuza ku ruhande, iyo bigeze mu kazi zivaho akazi kagakorwa. Ubwo rero
niyo mpamvu hari video bagaragayemo bameze nk'abahuje urugwiro baganira kandi bishimanye nta gakazi mwagakora uwo mutumvikana. Ubwo rero ndagira ngo nkubwire ngo wowe utarakaza subscribe kuri channel yacu, kanda subscribe kuri Magic Zone TV ukomeze kudukurikirana umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu kugira ngo uzubashe kubona ibiganiro byacu byose, yaba amavideo tuba ndetse n'ibindi. Kandi ntiwibagirwe gutanga commentaire yawe, like and share, ni inkunga ikomeye cyane. Kanda subscribe kandi akazogera kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ciao, ciao.